Murakaza neza nanone ni Chris KADIT guy nishimiye kongera kubabona mugarutse kuri no YouTube channel. Mbere yuko dukomeza rero na rya somo ryacu bya YouTube turabanza turiye ukuntu ushobora kuba wafungura YouTube channel ku bantu batayifite. Ikintu gisabwa rero ni ikintu kimwe cyonyine no kuba ufite Gmail account ariko n'utayifite ngiye kubereka ukuntu ushobora kuba watangira ufungura Gmail account bitewe nkomerezaho na rero ukuntu bafungura YouTube channel. Tudatinze rero rekanye kuri mudasobwa yanjye mbereka ukuntu ibyo bintu bikorwa kuko ni ibintu byoroshye cyane buri muntu wese yabasha kubyikorera. Ushobora gukoresha telefone cyangwa se mudasobwa ahantu hose birakunda. Rekanye kuri mudasobwa yanjye ariho mberekera hanyuma turebere hamwe ukuntu ibyo bintu babikora. Bo uraza kuri mudasobwa yawe ugafungura web browser cyangwa se ahantu ugira kuri internet. Hari abakoresha Chrome, hari abakoresha Mozilla cyangwa se Safari biterwa na browser ufite muri mudasobwa yawe. Ngiye gukoresha Chrome kuko niyo nkunda gukoresha buri gihe. Ikintu ukora uraza ukandikamo youtube.com gutya youtube.com ukakanda enter cyangwa se ukabukanda kuri browse. Icyo gihe none iki ni kuzanira ino home page iriho ama video y'abandi ya YouTube ariko twe ntabwo ariyo dukeneye gukora YouTube yacu. Kugira ngo uyikore urazana ndetse ngo sign in. Yuha kanze ikuzanira ama options atandukanye akaturiye ama options zituzanira kugira ngo tumenye niba hari imizo dukeneye kuko hari igikuzanira ibyo dukeneye. Ikuzanira hano guhitamo account cyangwa se guhitamo konti yawe. Hano dufite yanjye nashyizemo n'indi ya kabiri ariko cyo dushaka no kugira ngo dukire creating account nshyashya ku muntu utayifite. Turazanditse ngo use another account. Iyo usanzwe uyifite ushobora gushyiramo email yawe hano na password ugatukanda kuri next. Ariko iyo utayifite urazanditse ngo create account. Iyo uhakanze bakwereka options eshatu. Hari for myself, for my child, na to manage my business. Najya kuri for myself kugira ngo nkore account cyangwa se email yanjye ariyo nzajya nkoresha kuri YouTube mu gihe ngiye kuba nashyiraho ama video cyangwa se ngiye gukora ibindi bintu. Bo mu gihe ikiri iri ku loading ariko dutegereze turebe ko loading ndi kubona internet igenda gake ariko ntabwo bitinda. Okay, ikintu gito gusaba hano rero igusaba imyirondoro ugiye gukoresha kuri ya YouTube channel yawe. Wenda urugero niba ari amazina reka nyite twige YouTube wenda ariko nyita no email wenda nyite yo na twige YouTube gmail.com kature ni imihari ukanza kuri password bakubwira ni imihari. Bonono reka tushireho at gmail.com hano no dushiremo hano password. Hano turajya handitse create twige YouTube cyangwa se tuyite wenda twige business turebe niba ari n'uburyo baryemera. Hano bimaze kubikora kuriya rero niba tugiye kwita twige business at gmail.com hano nshyiramo password. Reka nshyiramo password ndi bushyiremo hano ntari bubabwire nawe washyiramo iyawe. Hano iyo urangije ukananditse ngo next. Imaze gukanda handitse next rero ikindi kintu bagusaba hano bagusaba katurebe ibyo bagiye kugusaba. Aha ngaha bagusaba nimero za telefone ariko hari igihe bakubwira ko ari option cyangwa se zitari ngombwa. Izo zitari ngombwa rero si ngombwa kuri guzishyiramo urazihora nanjye ngiye kuba nzihoreye. Ushobora kuzashyiramo nyuma kugira ngo wongere umutekano wawe wuzuye ariko ushobora kuba wenda wazirika. Hano ushyiraho itariki y'amavuko ushaka kubashyiraho ibyo ubona nanjye nashyizemo ibyo mbona kugira ngo mbone uko nkanda next. Ushobora gushyiramo niba ushaka gushyiramo imyirondoro ya nyayo nta kibazo ukaza ugahitamo ubona agenda niba ari mail cyangwa female ugahita kanda next. Nanone urangije bakubuzana bino bintu byose ukabisoma ifite umwanya ariko ntabwo nshaka kugira ngo ino video ibe video y'iminota 20 cyangwa 30 ngiye kukanda handitse agree. Ufite umwanya azagenda akabisoma akamenya icyo bivuga kuko ni ingenzi cyane. Iyo birangiye rero bino kadutegereze turebe. Ubona ko itukugarura noneho nta handi igarura kuri ya homepage ya YouTube gusa urebye kuri ka kantu none uraza usange kano kantu kariho hano nubwo kandi urabona ko wahita haza twige YouTube akaba ari ryo zina riri hejuru hariho na email yawe. Noneho rero munsi handitse ngo create a channel. Iyo uhakanze ihita ikuzanira noneho rya zina niba ushaka kuyita wenda twige YouTube cyangwa se ukaba wanayita n'irindi zina ushaka. Ushobora kuba wayita rino zina ushobora gushyiraho ifoto nawe wayishyiraho hano noneho ugatuka handitse ngo create channel. Hano iyo umaze gukreatinga channel utegereza kano kantu kakarodinga. Hano icyo gihe gihita ikwereka ko umuntu yacu niyo yitwa twige YouTube ihari. Hano kugira ngo tujye muri ya channel rero ushobora kuzukana ngo ugashyiramo ino adresi yitwa studio.youtube.com nka kuriya byanditse ugakanda enter. Icyo gihe ni ikintu gihita kugukorera kujyana muri YouTube studio cyangwa se kujyana muri mo imbere muri YouTube noneho ukaba wabasha kumanaginga ya YouTube channel yawe. Nk'uko uri kubibona iza gutya ushobora kuzanditse ngo continue ukazanditse ngo close. Niba uri kubireba neza urabona ko
hano nitse ngo 0 subscribers na kintu kimwe hano wari wagashyiraho ariko utanye gushyiraho content ugenda ubona hano ibintu bigenda bihinduka hano haranitse ngo content haranitse ngo analytics haranitse comments haranitse subtitles na copyright na monetization niba wabikoze neza kandi ukabagendanye nange ndakeka ko naba bina bintu ari kubibona bo turakomeza rero tunareba ibindi ariko niba washije kugera hano ni ibintu byinshi byiza byo kwishimirwa gukomeza n'izindi options ziri imbere nkuko nayo bamenyesheje rero buri ko tumaze gukora video twadukora umwitozo uzaje tuma dushimangira byo tumaze kwiga bityo rero ndagira ngo ukura akakanya ufate mu telefone yawe cyangwa se mudasobwa yawe ukore YouTube channel ugendere kuri steps nakoze ni utazibonye neza usubize video inyuma ugendere ku nabikoze ubashe kuba wakora YouTube channel yawe nawe kugira ngo tuzaje tubashe gukora tugendana kugira dujyana dukora no tugenda ubikora kuri YouTube channel yawe bityo ntibashe kuba wasigara murakoze rero kuba mwarebye no izina zo ziri imbere kadukomeza.